turagarutse rero nyuma gutumikira abadutumye. Twagarutse rero mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu, aho tugiye kugaruka ku nsanganyamatsiko yacu iri bugaruke by'umwihariko ku mabwiriza cyangwa se ku ngamba zindi zafashwe mu nama yaraye ibaye y'abaminisitiri ari kuyobowe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Hari imyanzuro myinshi yafashwe, ariko by'umwihariko nk'uko mubizi iyi nama ikunze kubaho nyuma y'iminsi 15 abayobozi bagahura bakaganira ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19, ariko none ntibibabuza kuba baganira no ku bindi, kuko iyi myanzuro ijya kubona ukabona yafatiwemo n'ibindi byemezo bijyanye no kuba hari abandi bayobozi bashya cyangwa se n'ibindi bitandukanye. Kuri inshuro rero iminsi 15 yarishize, ntagishize rwose. Minsi 15 ntago ishize, ariko inama y'abaminisitiri yateranye ifata icyemezo iravuga iti akarere ka Rubavu. Akarere ka Rubavu ni akarere ko mu ntara y'Iburengerazuba. Aka karere kakaba kari kagiye kumara igihe rwose kari muri gahunda ya guma mu rugo. Ni kimwe n'akarere ka Rusizi. Akarere ka Rusizi n'akarere ka Rubavu bagiye muri gahunda guma mu rugo umunsi umwe. Uko bitangazwa baravuze bati akarere ka Rusizi n'akarere ka Rubavu burya bagiye mu kato. Turavuga tuti impamvu utu turere nta kutwinjiramo, kuko iyo bavuze akato aho hantu nta muntu wemerewe kwinjirayo, nta muntu wemerewe kuhava ngo abe yajya mu bindi bice ko ashobora kuzana iyo COVID cyangwa ujyayo ashobora no kwisangayo. Ariko nanone kugeza kuri ubu ngubu kamwe muri utwo turere twari twashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo ko karacyari muri guma mu rugo. Tuvuge ngo abantu mutuye mu karere ka Rubavu muraza no kutubwira ukuntu byifashe ubundi nyuma y'iminsi. Ndabyibuka rwose babashyize mu kato nari ndi hano ati mwahora n'iki ko twebwe mwabyize mu gihugu cyacu. Ntabwo ari mu gihugu cyanyu, ahubwo ni ukugira ngo turusheho kwirinda. Ni uko babonaga ko ako karere kanyu gashobora kuba kashyira ubuzima bwanyu mu kaga ndetse n'abandi mu gihugu muri rusange. Kugira ngo rero bitagira ingaruka ku batuye igihugu cyose, baravuga ati agace kamwe nikagende kabe kari muri gahunda guma mu rugo. Urabibonye ko abantu bari muri gahunda guma mu rugo hari uburyo ntago imirimo itandukanye ikorwa ibigikozwe. Hari ibintu byinshi bihagarara sirikulasiyo ko bari bemerewe kuba byibuze bajya guhaha kwa muganga n'izindi serivisi zihuta. Hari serivisi zitagomba guhagarara ubundi. Ni ukuvuga ngo zo kubaho nyine usanga nta gusoko riribuze kuba rifunguye rirangaye, ariko butike irabifunguye cyane n'ibikoresho by'isuku. Ni ukuvuga ngo inama y'abaminisitiri rero yashimangiye ingamba zo kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 yemeze ko muri aka karere ka Rubavu kugeza kuri ubu ngubu rwose abantu batangira kuba bajyayo bashobora kugeza kuri ubu kuri uyu munsi, kandi izi ngamba zahita zitangira kubahirizwa kuko hari ukuntu zagiye zihinduka. Burudani yaba yatangiye Rubavu kugiye kwidumbaguza, ariko kwidumbaguza ntabwo byemewe. Ariko rero ibintu byo koga ntabwo byemewe, nubwo wenda Rubavu ya kuvuga ngo abantu barakomorerwa. Twarabibonye ko tukiva muri gahunda mu rugo hari zimwe muri serivisi kugeza kuri ubu ngubu zitarafungurwa. Serivisi z'imyidagaduro abantu ya cyane abantu bajya mu karere ka Rubavu benshi baturutse mu mujyi wa Kigali bagiye kwidagadura, bagiye barara muri utwo tubari barare babyina. Ibyo ntibyemewe gutana saa tatu. Ikindi kandi baba bagiye koga ntibyemewe kugeza kuri ubu ngubu. Mushaka rero mwamwigumiye mu mujyi wa Kigali kuko ntawamenya ushobora no kuyijyanayo wanayijyana. Kimwe nuko ushaka kuyikurayo, ariko akenshi abantu bakunda kugera Rubavu ngira ngo ahangaha bagiye kubyungukiramo ni abantu bakora ibijyanye na business. Hari abantu tugiye dukora n'inkuru y'abantu bari mu karere ka Rubavu bavuga ati ngiye ndifuza no kuhava. Nkurikiye abazunguzaye yego bati ngiye sintuye mu karere ka Rubavu nituriye wenda hano Musanze. Nta Musanze ntiri mu kato, ubu se ndataha gute? Ubu rero noneho babahaye uburenganzira, nizera ko nuko mugenzi wacu Gaston Irembere twizere ko yazindukiye Rubavu ngo ajya kureba uko bimeze. Ikibazo cyo muri gare hameze ngo haracucitse, abenshi bahezeyo atari iwabo nk'uko wari ubivuze. Abandi bahakorera bizinesi, urabona ko Rubavu na Musanze biraturanye, abantu benshi bakorayo ubucuruzi bagenda bagaruka. Niba rero wari umunyarubavu bagashyiraho lockdown uri muri Musanze, waheze mu mahanga, ntuzugare mu mahanga. Akaba n'umunyamusanze nawe wibera aho ngaho uri muri business, wagize gute? Waheze. Ndetse n'abandi bagiye batandukanye, urabizi ko lockdown ya mbere hari abantu b'i Kigali yasanze Rubavu
hari n'abanyarubavu yasanze Kigali cyane. Umuntu akubita rwose ukwezi koze yibera aho ngaho utazi atunzwe n'uwiteka kubera ko arije byageraga ubuzima gukanga. Urumva ko rero ni hashize igihe wenda aka karere ka Rubavu nako kari kari muri gahunda ya goma mu rugo. Twa tukiri kwibaza ku turere noneho ku karere ka Rusizi. Mu ntara y'urengerazuba nako aka karere mwinjiye muri gahunda guma mu rugo umunsi umwe bagendeye rimwe cyane ni nk'impanga noneho by'umwihariko akarere ka Rusizi ni ibice bimwe na bimwe yego byari byashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo yego akarere ka Rubavu kuba bavuze ngo ni akarere ka Rubavu muri rusange noneho kugeza kuri ubu ngubu akarere kose gashoboye kwirinda imirenge imwe n'imwe mu karere ka Rusizi kwirinda byabananiye kuko ntabwo wambwira ko abantu 13 baracyagaragara abantu bashoboye kwirinda kuko nakubwiye ngo niba ubundi muri rusange icyorezo cya COVID-19 niba wowe nakwanduje bishobora kugaragara byibuze hagati y'iminsi 14 na 15 ariko niba irenze hari abandi bakiri kwandura kugeza kuri ubu ngubu ntabwo bakiri kwitabwaho babandi banduwe ku ikubitiro bikihagera ahubwo hari n'abandi bakiri kwandura bakomeje kwandura mu karere ka Rusizi umunsi umwe 13 ejo 17 ejo 15 ejo 10 ubundi murabona murimo murerekeza he nakibaza ko uruhare duhora tubivuga uruhare rwa mbere n'urwacu nk'abaturage inzego z'ibanze zikaza zishimangirirwa uruhare rwacu ariko niba wanze kumva abayobozi ugatangira niba wakubuje kujya gufata izo caguwa zigatangira guca forode zigatangira kugera aho ngaho mu buryo abantu batazi za nido za ibitenge ibiki n'ibiki byose bikaba biri kwinjira rega COVID ishobora kuba abantu bari kwibagirwa ko COVID niba yageze ku kintu ukagikoraho already rwose iyo wikoze mu maso biba byarangiye hari abantu kugeza kuri ubu ngubu batarumva yuko COVID-19 umuntu ayifata no kuri telefone ya mugenzi we nk'iyi telefone yaratifa nkayifata gutya narangiza nkikora mu maso mu minota ibiri rwose nkaba ndi ubujyanye COVID nyifite ubujyanye nawe uyifite ubuyiye cyane noneho hari abantu batarumva yuko niba ndi kumwe na ratifa yambaye agapfukamunwa ngiye ntakambaye amahirwe menshi yo kwandura arahari no kumwanduza arahari kuko njye ntako nambaye ndamutse nanduye noneho we ni muzima we yirinze njye sinirinze kandi ndanduye yego kumwanduza nako kanya nako kanya niba kandi nanone ari muzima njye wanduye nambaye agapfukamunwa nabyo nta kintu bimaze twese twambara agapfukamunwa kandi tukambare neza hari uburyo ujya gusanga agapfukamunwa njye nanakazanye kugira ngo mbereke uburyo abantu benshi bari kwambara agapfukamunwa ugasanga abantu benshi mu muhanda 70% abantu bose bambaye agapfukamunwa tenda nikagaragara ko nambaye n'umupira n'umukara ariko nizere ko muri kukabona 70% 80% abantu benshi mu muhanda bambaye agapfukamunwa gutya ukibaza uti abantu bazi ko COVID-19 ihari ukibaza uti aba bantu bagaragara umunsi ku munsi murabumva cyangwa mwe muri kwifata nk'ibintu bisanzwe abo bantu ijana n'umwe babonetse mu Rwanda ntabwo ari abanyamahanga n'abanyarwanda twagiye tumva ngo Dubai yatuzaniye ngo baturutse mu Bushinwa ngo yewe ibyo byararangiye indege zarahagaze umva byabaye amateka noneho kugeza kuri ubu ngubu hagati yacu nk'abanyarwanda turimo turanduzanya kandi umunsi ku munsi yaba ku mateleviziyo ku maradiyo mini sante umva ntako itagize RBC ntako mutagize mukomereze aho ngaho ntako tuvuze ko akazi karangiye karakomeje ariko none natwe tubifate nk'ibintu byacu twitegereza ko ministre azaza kwigisha kwambara agapfukamunwa aturutse ministre azaza kubwira ati ratifa mbara agapfukamunwa neza oya dore none ubundi buryo dore ni ubu bwa kabiri iyo ni version ya kabiri gutya mu muhanda naga telefone nagendaga kandi none yajya mu muhanda si we wenyine arahura n'uwo kambaye kwa kundi naberetse mbere cyangwa ahure n'uwo kambaye ubundi buryo ngiye kubereka ubwo buryo bwa gatatu ni uko akazuru kari hanze ubwo wafunze iki si ubwo wafunze umunwa kwafunze umunwa kandi guhumeka ari nk'ako kanya duhumekera wifungiye umunwa ubuze wirinze mbara mbize ukuri wafunze umunwa wawe gusa ntabwo amazuru wayafunze 80% tujya tuzamuka imibare 80% abantu bambaye udupfukamunwa gutya akigendera mu nzira nta kibazo rwose no problem no mu mujyi ho ntasobwo tubabona se harugujya kumusanga mu mujyi hano haruguru noneho ugasanga yagiye guhaha mu isoko muri kugura imyenda
abantu nka 20 udupfuka munwa ni gutyo umucuruzi wa ni gutyo abacuruzi rwose ngavuge ana abacuruzi gutyo noneho umuguzi wa wirinze we ni gutyo ngubwo yirinze ariko akaza kugeraho umuntu umwe nka nyuma y'amasaha 3 wakambaye neza nibura uyu nguyu rwose ntakatagize yambaye gutya nakambaye neza ariko numwe mu bantu ijana bahari none nawe mukanya gatuma uravugana iminota 2 mwe akagira ngo yumvishe akagira ngo Mwaka mawizu kuri. Ibintu nubwo turi kubivuga duseka birababaje. Birababaje cyane nagiye mu mugesha mu ndavuga aba bantu bose. Covid 19 ubundi barayizi. Kuko uragenda ugasanga barabyikanye bameze gutya mu isoko. None agapfuka munwa ntumbaze bose nizi systeme nizi ngizi nizi ngizi nge numvisha nagahinda kanyije. Ndavuga nti murashaka ko hashyirwamo none ho babantu mu masoko. Bashizwe kuvuga ati wowe kutavuga agapfukamunwa ni kuvuga ngo abo bantu baba bambaye udupfukamunwa igice yaciye ku mupolisi kuva naha yakahageza aragakwedura kakazamuka kakarenga amazi ni ukuvuga ngo noneho urumva yuko yageze noneho kwipima agakuramo niba ngiye kwambara imwe cyangwa kuvuga sinabibonye ngiye kwambara imwe tavana nagiye mu isoko nsanku uhagarara nditegereza bavuga ati cyakoze icyo nzi cyo covid 19 abantu ntago bari kuyumva iyo wumva hari imwe mu midugudu yashyizwe mu kato wibaza iki ni kuvuga ngo rero Lilian ikibazo gihari nko yatangiye ubivuga ni kingiki Rusizi na Rubavu bagendeye rimwe bagendera mu kato rimwe kuri ubu turi kuvugana Rubavu yabaye clear Rusizi nagira aba clear kubera iki hakomeje kubaho ikibazo cy'uko abantu batagiye bakurikiza amategeko n'amabwiriza kimwe ni ukuvuga ngo njyewe nge na Liliane tugiye kwa muganga bakadusangamo gripe sibyo bakaduha ibyo binini bya gripe byo kunywa iyo Liliane abinyoye akabimara nge nkanywa igice ya gripe yanjye ntikire Liliane asubira mu kazi ke nkakomeza nkarwara kandi kwa kundi ndwayemo hari n'igihazamo n'izindi ndwara harazamo kuremba umutwe umunaniro inkorora no kumva ntameze neza no gucika peti ugasanga rero aba bantu aya mabwiriza yasohotse kwa kuba maze iminsi bakora igerageza ngira ngo mwana byumvise na Dr Sabe yarabivuze avuze ati turimo turapima abantu umunsi ku wundi habe mu mujyi wa Kigali habe ndetse no mu tundi duce tugiye dutandukanye ariko kuri ubu ngubu hari abantu kigaragaza ibimenyetso urukumva hari n'abandi bimenyetso indwara yagiye igabanuka reka mabwiriza ukuri mu minsi iri imbere dufite kubona umujyi wa Kigali imibare yazamutse n'uduce duce tumwe tukonya tukiyongera turi dutangira kwezi kwa gatanu ndabyibuka neza imirimo yarasubukuwe abantu bajya mu kazi ariko ndavuga nti birashoboka yuko gutya imirimo isubukuwe abaturage bagiye kongera guhura bagasabana hakaba ikibazo sinari nzi ko bazambuka umupaka riri numvaga ari abantu bazaba bari mu gihugu mo hagati na makuru ufite wowe noneho ugasanga twebwe kuba umujyi wa Kigali udakora kuntuza kuri iyo mipaka ariko turazanirwa n'abaciye kuri iya mipaka za rusumo baratuzanira niba nta muntu wabaye waje akaba nta muntu bavuye mu kindi gihugu waje urambwe ko iyo covid yaturutse hemwe iri hano ni twebwe abanyarwanda turi kuyihererekanya hagati yacu indege nizi kuko nukuvuga ngo niba hari n'abantu bari guturuka hanze kuko abantu bataha baremewe ntabwo bari kuza ngo bahite binaga muri utwo turere yego kuko hari n'ahantu abantu badaturuka hanze ngo bahite binjira muri rusange uko biboneye urumva ariko ugasanga icyo cyose cyagombye kuba kikiri mu mujyi wa Kigali yego ariko none ugasanga none byageze no mu turere dutandukanye ejo bundi kayonza nawe nabonye hagaragaye umuntu nabo barimo baragenda gutya nta karere na kamwe kagomba kwirara nge niko navuga kuko ibi ngibi nitwirara hahandi hose twirirwa tuvuga ahubwo abatarabona n'umurwayi n'umwe bagakwiye kuba aribo bafashe ingamba zikomeye cyane ariko noneho bigeze kuri ubu ngubu aho abantu badashobora kuba bakambara agapfukamunwa neza abantu bakaba batari kwita ku bijyanye no gushyiramo hagati yaba intera mu masoko ahubwo bindi sante gere mu masoko kuko nge nabonye amasoko ibintu biri mu masoko biteye ubwoba hari ahantu batarimo kureba cyane kandi ariho hantu hari abantu bari kwandura
mu bucuruzi nkuko bivuze mu isoko tuzamutse ahanga rwose mu isoko riri ukaheri buryo nkaheri bumwe nubwo wazamuka ubu none atuvugana ukaza mukagera hano urya nuruza rw'abantu bari mu kazi bari gucuruza bari gushaka ubuzima ariko batarimo no kwirinda ubu turi kuvuga Rusizi ndetse n'uduce tumwe na tumwe tw'umujyi wa Kigali ariko reka mbabwire bifite kurangira Kigali subiye muri lockdown cyane ko uvuye mu ntara wese aza mu mujyi wa Kigali ingendo ziremewe mukanya turabasomera ibi byemezo byose murebe ahantu ingendo zemewe naho zitemewe ariko nimba abamotari barimo barakora akazi kabo je twabigarutseho abamotari barakora neza pe bari kugerageza uko bashoboye kuko rega umotari aka ni akazi kabatunze umunsi ku munsi no baravuga bati nitwongeye tugusubira mu rugo noneho bwa buzima twatubayeho amarira yabo urayibuka kuko abamotari nibo bantu ngiye nkunda kuntu bisanzura bakirekura bakavuga ikibazo cyabo urumva rero ntabwo bifuza kongera kurira niyo mpamvu bahanyanyije ntako batagize meza baguza amarikoro meza ibyemezo rero nanone ratifa hari abantu mu minsi yashize bakomeje kugaragaza nk'abanyamadini n'amatorero rwose kubageze kuri ingamba zo kwirinda twakoze n'inkuru hanga igaragaza ko Musanze bari kugenda bashyiramo metero hagati intebe n'indi uburyo bwo kuzajya abantu bakaraba binjira kugeza kuri ubu rero amatorero ntago aremererwa yego iyo bavuze ngo amatorero ntaremererwa nyabuneka naba abantu muri kujya mu bihuru gusenga ntago byemewe nkuko twabigarutseho ubushize hari abantu ari kujya mu ngo z'abantu ugasanga bari kwitsindika muri 30-50 ngo bagiye gusengera umuntu cyangwa bagiye gusengera COVID-19 bagiye gusengera okay ni byiza ko tuyisengera ariko none retrike kubahiriza amabwiriza mu kuyisengera ubivuze neza ati gusenga si gusuzugura kandi gusuzugura rwose ni cyaha pe twongeye tubisubiremo abantu buri kubikora kuko hari ahantu henshi hakomeje gutungwa gatoki kandi nibo bafata barabahana kandi nibabahana ni kwa kundi nyine usanga utanze amande atari ngombwa ni suri itari nziza ku itorero ryawe naguhaye urugero rwa hafi Musanze bakomeje kutagaragara neza cyangwa se gufatanya n'ubuyobozi muri cyo Musanze arya si harimo aho bafashe nabo basenga 53 ejo ndi 23 watubwiye bari aba Musanze kumva byaba bikomeye reka rero turebe muri rusange tugiye kureba ibintu byakomorewe nibitakomorewe yego kwamaze bwa ko karere ka Rubavu kugeza kuri ubu ngo muze kudufasha abantu muri Rubavu mutubwire n'ukuntu byifashe dore mwajyaga duhamagara mutubwira ubu twe turi mu kato ibiki n'ibiki noneho rero babarekuye menye bose bahise bifashe bite iyi nama rero yaraye ibaye kuri uyu wa kabiri tariki ya 30 Kamena inama y'abaminisitiri idasanzwe yateraniye muri village Urugwiro yobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 16 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka inama y'abaminisitiri yasuzumye ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 yemeza ko ingamba zikurikira zihita zitangira gukurikizwa nkuko twabivuze izi ngamba zatangiye ubu ngubu gukurikizwa izi ngamba zizongera kuvugururwa nyuma y'iminsi 15 hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima ni ukuvuga ngo akarere ka Rusizi na bimwe mu bice byo mu mujyi wa Kigali mufite indi minsi 15 birababaje ngiye nakagombye kuba nibuna uraho ngaho utekereza uburyo ugiye kumara indi minsi 15 uri muri guma mu rugo ukwezi kugiye gushira akarere kamwe kari muri guma mu rugo mwe muribaza ibari ibiki kwarashize urudahubwe kwezi kwararangiye no ni kandi hariya hashyizwe muri guma mu rugo ni mu mujyi rati mu mujyi aho abantu bakorera imirimo yabo ya buri munsi ari abantu baturuka ni nk'aho rega buriya ni cyane kuko hari n'abantu baturuka mu byaro baza gukorera ubucuruzi bwabo mu mujyi bazana ayo matungo mu mujyi bazana ibyo biribwa mu mujyi baje kubigurisha ariko ubu ngubu ntabwo ari kubasha nahagaritse ubuzima bw'abantu benshi cyane hari abaturuka Nyamasheke baje mu karere ka Rusizi gukora akazi kabo ka buri munsi hari abaturuka Rubavu ngo hakuye mu kato baza mu karere ka Rusizi Karongi baraza mu mujyi wa Kigali baraza muri kubangamira igihugu kandi kubera mwebwe iterambere muri rusange birababaje kambe mbaretse ingamba rusange zo kwirinda indwara ya COVID-19 gahunda yo gupima abantu izakomeza mu gihugu hose udupfukamunwa tuzakomeza kwambarwa neza igihe cyose umuntu agiye ahahurira n'abandi serivisi zose zemerewe gukora zizakomeza kubahiriza amabwiriza atangwa n'inzego z'ubuzima harimo gukaraba intoki kwambara udupfukamunwa gusiga intera hagati y'umuntu n'undi abacuruzi bose barakangurirwa kwemera
kwishyurwa hayifashishijwe ikoranabuhanga nka umwe mu buryo bwo kwishyurana ingendo zirabujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugeza saa 11 za mu gitondo ingendo mu karere ka Rusizi zirabujijwe uretse amakamyo atwara ibicuruzwa uduce two mu karere ka Rusizi no mu mujyi wa Kigali tumaze iminsi twarashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo ariyo lockdown mu ndimi z'amahanga tuzakomeza kuyigumamo ingendo zo kujya no kuva mu karere ka Rubavu kugeza kuri ubu ziremewe Service zemerewe gukora ibikorwa by'inzego za leta n'iby'abikorera bizakomeza ariko buri rwego rugakoresha abakozi b'ingenzi abandi bagakomeza gukorera mu rugo ubukerarugendo rwo mu gihugu n'ubukerarugendo mpuzamahanga ku bashyitsi baje mu ndege zihariye baba abantu ku giti cyabo cyangwa abaje mu matsinda buzakomeza amabwiriza y'urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB asobanura mu buryo burambuye ishyirwa mu bikorwa by'iyi ngingo hoteli zizakomeza gukora ndetse zemerewe no kwakira inama hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 hoteli zirashishikarizwa kandi kugira uruhare mu bukerarugendo bw'imbere mu gihugu ibikorwa bya siporo zikorerwa hanze abantu bategeranye bizakomeza icyakora siporo ikorewe mu nyubako z'imyidagaduro arizo za gym kugeza kuri ubu zirabujijwe moto zizakomeza gutwara abagenzi uretse mu karere ka Rusizi no mu midugudu yo mu mujyi wa Kigali iri muri gahunda ya guma mu rugo kugeza kuri ubu rero abatwara moto barasabwa kubahiriza amabwiriza y'isuku no kwambara udupfukamunwa igihe cyose imihango yo gushyingirwa mu nsengero izakomeza ariko ikitabirwa n'abantu batarenze 30 amabwiriza ya ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu asobanura mu buryo burambuye ishyirwa mu bikorwa by'ingingo ibyanye n'ubukwe ishyingirwa rikorewe imbere y'ubuyobozi rizakomeza ariko ryitabirwe n'abantu batarenze 15 imihango y'idini yo guherekeza gusezera uwapfuye mu rusengero izakomeza ariko ikitabirwa n'abantu batarenze 30 imihango yo gushyingura nayo ntigomba kurenza abantu 30 serivisi zizakomeza gufunga rero n'izi zikurikira imipaka izakomeza gufungwa uretse ubwikorezi bw'ibicuruzwa abanyarwanda n'abandi bantu basanzwe batuye mu Rwanda bemerewe gutaha ariko bagahita bashyirwa mu kato nk'uko amabwiriza y'inzego z'ubuzima abiteganya abari mu kato biyishyurira ikiguzi cya serivisi zose bahabwa amashuri azakomeza gufunga kugeza muri nzeri uyu mwaka mu kwezi kwa 9 insengero zizakomeza gufunga mu gihe hagikorwa igenzura ko zubahirije ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID-19 abanyamadini barashishikarizwa gukomeza gushyiraho izo ngamba mu rwego rwo kwitegura kuba insengero zafungurwa hashingiwe ku bizava mu isesengura ry'inzego z'ubuzima amateraniro rusange cyangwa mu ngo arabujijwe amateraniro rusange cyangwa mu ngo arabujijwe utubari tuzakomeza gufunga ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizakomeza gufunga ni ukuvuga bimwe bya betting nkabyumve rero ngo ntukoze basinzi bavandimwe ejo hari umuntu nagize kuri sitatatu ambwira ngo wala umuntu nari nzi ko utubari badufunguye uribaza utubari rero abantu bari gutekereza insengero bari kwitekereza umva abanyamadini bari bahangayikishijwe n'uko nabo batari guterana n'abaturage gusaba icyiza aravuga bati tuzaterana byemewe n'amategeko ndetse byemewe n'amategeko n'amabwiriza ariko nanone kuri ndi ruhande hakabaho abandi bantu ku ruhande abo twita ibiremwa muntu babangamira abo bantu cyangwa se babangamira kuvuga ngo bubaye kubahiriza gahunda twakoze ikiganiro hana karera tuvuga twifuza yuko bakomorera abafite business z'utubari apana consumers n'aba consumer nabo burya nyirakabari bafungura ibikonsumer n'ababyungukiramo consumer impamvu twabagarutseho nuko bo bavugaga bati natwe business zacu zari zidutunze ndetse n'imiryango yacu ubu ngubu turimo turasa nk'abarimo barahomba noneho rero impamvu kizatuma abantu izi business bashaka cyane zidafungurwa ni iyi nuko hari abantu bakiri gukerensa amategeko n'amabwiriza yo kuguma mu rugo no kwambara udupfukamunwa ndetse no kwirinda muri rusange nimba bafashe uduce tubiri cyangwa dutatu twakarere runaka
urugero wenda Rusizi bakabashyira mu kato bamwe bakava mu kato mwaragiriye muri mwe abandi bakagumamo ikizatuma yizera yuko akabari kanyu kazakora neza kakubahiriza amabwiriza niki azavuga ati nimba umwana w'umuntu kuguma mu rugo bimunaniye nta kindi kintu yagombaga gukora akabari kazataha ryari haracyaboneka abantu nimugoro n'abanyamanu bafashe imbere yo mu rugo So, iriya mikino y'amahirwe iryoha kuriya nyine abantu baba begeranye ni ukuvuga ngo rero ni ugutegereza amategeko n'amabwiriza cyangwa se ugategereza igihe izi serivisi mwumva mukunze kandi mwishimiye zizakomorerwa ariko nanone uruhare rwa mbere nk'uko Liliane akora kubivuga uruhare rwa mbere n'urwanjye nawe twebwe abanyarwanda twebwe abagenerwa bikorwa ubushize izingamba zisohoka hasohotsemo segment nziza cyane ivuga iti ibi bishyiriweho bafunga uturere uduce two mu mujyi wa Kigali baravuze ngo aya mabwiriza yashyirizweho kugira ngo barinde ineza ariko cyage ejo bundi ahubwo bafunga imidugudu niho byakozwe mu buryo iminsi 15 yari itaragera kuko ubundi tumenyereye ko hafatwa ibyemezo nyuma y'iminsi 15 n'ubu ngubu iminsi 15 yarishize kuba aherukaga guteranya guterana kuri 16 yego urumva ko 15 yarishize ubu ngubu ariko no hariya umujyi wa Kigali ya midugudu kinjiyemo hagati yahise babonye ibintu bikaza bavuga ati ntago twategereza ku iminsi 15 ijya gushira ahubwo abantu bajye muri gahunda yagoma mu rugo ko iriya yabaye nka nukwitabara ni nangombwa kugira ngo abantu bagire gute babashe kuba bakwinda cyane kuko iyi yateranye itariki yaryarira ihe iheruka yateranye ku itariki ya 25 bavuga ku byo bijyanye no kuvuga ngo imidugudu imwe n'imwe mu mujyi wa Kigali urumva n'ejo bundi impamvu twavuga ngo 15 ntishize twabaraga kuri iriya ejo bundi yatangaje ariko ibyemezo by'inama byo 15 kugeza kuri ubu irashize bivuga ngo iminsi 15 Rusizi bashije kuba yikosora imini Rubavu bashije kuba yikosoye muri 15 juru kuva Rusizi kugeza kuri ubu ngubu Rubavu imeze neza ariko Rubavu nanone imibare ntago yigeze igaragara minsi cyane kuko wajya kuvuga ngo Rubavu babiri umwe mu gihe Rusizi 15 13 17 Rusizi niyo yatangiye Rusizi niyo yatangiye kuko uwo munsi bashyira no muri gahunda guma mu rugo Rubavu rwataratangira gutangaza abantu bayo cyane ahubwo mu karere ka Rusizi ntubwo bavuga gati Rusizi abantu banaba Rusizi abantu banaba ugasanga nyine ngeze gutya nayo irigaragaza so turimo turasatira rero umusozi w'insanganyamatsiko yacu uyiti ni twa Placide Merere yikayonza mu nyibutsa umubare w'abantu barahe banduye ni ukuvuga ngo harayihagaragaye abantu bagera kuri 20 nabane Proside mu bantu bagaragaye harimo 13 ubo mu karere ka Rusizi ngo tugomba kubivuga ndetse hakazamo n'abarindwi bo mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali nawo ibintu nago bimo birifata neza ariko none nyine ni kwakomeza kubahiriza za ngamba ziri gushyirwaho kugira ngo turebe ko twakirinda abantu bagiye bagaragara rero muri rusange nabo ngo bagera kuri barindwi mu mujyi wa Kigali noneho hakagaragara nabo ngo 13 bagaragaye bo mu karere ka Rusizi umuntu umwe Nyagatare ndetse na Rutsiro hagaragaye umuntu umwe Rutsiro nawe yongeye yaje na Nyagatare urumva yuko ahubwo iki cyorezo ntano kitari icyorezo hari akarere taravugara ndumva nta kayonza ejo bundi yarakara inagiye gukora mbona nayo hagaragaye umuntu yateye agatoki Nyagatare hagaragaye umuntu Rutsiro hagaragaye umuntu yateye agatoki na ayiwe cyane kandi urumva ko wenda hari wenda rutwo tutaravuga da ntago twose biragiramo ariko uko biri kose aho bitaragera ni igihe cyo kwirinda no gushyiraho uburyo ntago turuve kuri insanganyamatsiko rero ntagarutse kukuba nigeze kumva inkuru aba bagira bimiti abacuruza imiti ya kinyarwanda yego abavuzi gakondo ngo abavuzi gakondo bo mu Rwanda hari imiti bagejeje kuri NIRDA aricyo kigo gishinzwe ibijyanye n'imiti iyo miti ishobora kuza ijya gukorwa ubushakashatsi ikaba yavamo
umuti wa covid 19 yego aho uvuze gakondo mu Rwanda nahise numva mbemeye hari igihe mu mezi nkabira ashize cyangwa se nukwezi n'ice abiri riko aho nyine na Madagascar yamaze kuvumbura wa muti nabwo Artemisia mu giti umwe uva muri Artemisia baravuze bati natwe ariko twavanga twarebizo wa aloe vera ibyo bimera byabo bavanga twe ntitubifite imibirizi n'imishishiro n'imyanzuranya n'ibiki byose tuvanga vanga ture urumva ko rero abavuzi gakondo mu Rwanda courage mukomereza aho ngaho rwose nta hari uburyo cyo tubuhara abantu babafata ukundi kuntu ku murongo wa telefone hari umuntu ubundi tukagana ku musozo BTN alo oui mwaramutse neza uri mwaramutse neza uri nduherereye he mwaramutse Ni neza urindo herereye he? Wanyamamamagaye. Ehe. Kagamagaye we. Nabugisha kuri. Iyi ni BTN TV uhamaga kuri televiziyo ya BTN. Gute. Uhamaga kuri BTN televiziyo. Eh. Eh. Nago twa. Munsi mwiza. Rakuzuma yibereye mu muhanda urumva hari ikindi kintu warenze kuri uwo muntu mbonye nkahamagaye ukije ubundi bigeze gushaka umukobwa kandi nta lise na line ati ndashaka line ndi kumwe na nepe icyo gihe hano se iyi aline shaka kuba yaramuhaye ni nimero urumva rero ambwa ati impa aline tuvugane ariko bibaho ko umuntu yibeshya bibaho cyane natwe dushobora kwibeshya cyane cyane hari igihe wibeshyana ni kuvuga ngo hari umuntu ugeze uhamagara turi muri iri yuzuru umwe ahamagara undi ari hari ngo alo ngo uhamagaye minisitiri ngo iri urakoze cyo ni minisitiri amuvugana kandi muri make ari kugira ngo nibura ariko nta gusimbuka desa yihekenya oya sivuga ngo uribaza ukuntu uhamagaye umuntu ntabwo wari uzi ko ni umuntu mugenzi wawe utangiye kumaza ibintu urinde kuba uwo muri kuvugana ni minisita hari abantu bibeshya yuko minisita unamuhamagaye ryari wenda ugahura n'inkuru uri gukora muri iyo minsi minisita uravuga ko ndi kumukiniraho bimeze bite ni ukuvuga ngo rero reka tugane ku musozo w'i insanganyamatsiko yacu uyu munsi twaganiraga ku bijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye ku munsi w'ejo aho bagarutse kuri icyorezo cya covid 19 twabisomye rero byinshi nizere ko aho muri mudukurikiye tugiye kurushaho gukaza ingamba zo kwirinda iki cyorezo cya covid 19 bitari ibyo n'ibindi bice bitandukanye barabishyira mu kato ahubwo twebwe uruhare rwacu kugira ngo tubashe kuba twakirinda ambara agapfukamunwa neza twabiberetse uburyo umuntu agomba kwambara agapfukamunwa neza wirinde kukamanura aha nkuko tumwagiye mubibona twabiberetse ubundi nibura ahantu niba ari no mu isoko umenye ko aho hantu ishyiremo ko aho hantu hari covid uvuga ati aha hantu ko icyonzi cyo sha n'intirinda birakomera ubundi ushyiremo intera hagati yawe n'umuntu n'undi wirinde no kujya ahantu hari abantu benshi ubundi kuki turi kujya ahantu hari abantu benshi bigitangira batusaba kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi ariko kuri ubu ngubu turi kubona ahantu abantu bagiye bagakora amapati twarabivuze ugasanga cyangwa abantu bagiye kwisurira umuntu abantu bari kujya gusura abana bavutse ari 20 na banga uwo mwana muri kumushyira ngiye ndi kubabazwa n'uwo mwana uwo mwana we muri gushyira mu kaga kuko urumva umwana no muziranenge ntazi ngo baje kumureba nibanze ahubwo abo babyeyi bari kwakira abo bantu nabo mureke kwakira abantu muri iyi minsi nyine mumenye ko mwabyaye mu gihe cy'icyorezo ntakundi nyine wabigeze ute twaragiye kumureba si nkwayo haze umwe haze babiri haze batatu ingenzi nabwo ariko kwakira abantu 10, 15 ni ikibazo gikomeye cyane ariko tubashimire cyane rero turagaruka mu kanya mu gice cya gatatu cy'ikiganiro cyacu okay